Imwe kandi injyana nziza dukunze twese, umubyeyi Nyiridani. Garuka hano, garuka hano. Yari hasa ntabwo batugendana. Reka umubyeyi Nyiridani atambuke kuko Arakoze cyane umutaramyi, fata mukomere amashyi aba babyeyi, nkabereka ibyicaro, abajeni mama. Akoze mwuka agira. Mwatambuka rwose, mwagize neza, mwagize uruhare rwiza, turabashimiye cyane, Imana ibahe umugisha. Nimumushimire rwose umumararungu. Ariko hari akandi karirimbo nubwo nanjye ntazi kuririmba, nshaka ko dufatanya. Kavuga ngo aho agiye, eh? Aho agiye mumuhe impundu, aho avuye mumuhe impundu, nimumurangamire, mumfasha ko Tugiye kuririmba n'ibyo wari hejuru. Ngaho tukaririmba, ninde ushaka nijye wiyoboye, shyiraho, reba umuntu ubifasha uza tubanza tukaririmba. Kubera ko Mumararungu yaririmbye iz'ibihozo zirimo n'akantu kameze nk'agahinda kandi nta gahinda dufite. Turashaka rero kwisanzura, noneho tubyine. Genda niko bigenda, genda wubake neza, araje, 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 sinamwiza, araje, araje, umutoni mu bakobwa kandi warezwe neza, araje, dore nguyu araje, araje, dore nguyu araje. Murakoze cyane, ntibabashimire cyane kandi mufate. Agiye muri mundu, ahavuye zivuga urwunge, nimumurangamire. Ababyeyi baramuta. Amazina ni Rutagengwa Moses wa Karemera, Akarere ka Yarusangara ya Mutsinzi. Ndi umuhinda, ndi mwishywa w'Abatsobe, ndi umwuzukuru w'Abashaka. Iwacu ni Ruhabwa. Mwafura mwinka zaraye muri Ruhabwa, zirara zikondogoje umushike, uritambikanisha rerenganze, nishongora umuhogo w'akarembe, sereza zambara mukuru, tuvuga n'ingoma zingenda mu ngingo nk'amaraso, zambuka agatimba mututsi, irashya yose imezibwa n'umuyonga, inka za Rwasha zirayitagarara, ndahirwa nishongora umuhogo w'akarembe sereza binyuze uyu mwuka, ndeba ibihugu bya Rutwenge nakuyagarira igirwa, ibihembe bibumbye nk'imiti yo nitaga basingira, yajyaga igenda mu ngingo nkayibatuza ryari, iyo si zahinduka umwishongo mwinshi, ngo ni ku yindi nyana za Rwarubute zinya mu bitugu, ngo bene ndacuranga nishongora umuhogo w'akarembe sereza, ndeba rwigi ryagendaga mu ngingo metero kijyaruguru, iyo si zarayikomorokeye guhabwa imezibwa n'umuyaga, ubuhutu rukura mu bwaca bwa Kagesa uvanga, zirayihirwa bambideri, imezibwa n'umuyaga, ziyimeza umutondo, ndeba cya cyatwenge n'itarigirwa. Iyo se zayinyambikiyemo ikamba ry'ubwiza, bambe zirayihirwa n'izarwara temba z'ubuhembe bubumbye z'umubiri w'umuhogo, bambe zijya ziyigendera menya ingendo yazo iratsinda n'iya za rwamwigenge. Ndeba mu bihugu bya Mutari iyo nitaga amatarisi y'ubuhembe bubumbye butagiraho inganza, yawugumyana na ryegeza nkayiko byari cyarikanyambika ikamba ry'ubwiza nkatsimbaraye cyarituruka. Yaba yo umuyonga cyarwitsimba mu abanyeshara bakagigamba rutokanisa abaganizi bakaguma bagigambira uho rwitsimba iki cyakarubuti iyo bakubye kicyamponoka. Yaba yarigirwa ruhamya umwiruko rwa cyakatwenge ataramira mu ruhumuro natarama bakeshunga bakaguma bagigambira ruhamya umwiruko rwa cyakabunga reka nsubendere nacyo cyakamanga. Nendera cyarugiru yumva kubye amatari ya rugirwa tambisa abanyakanyaryo bakaguma bagigambira rutaramisa umwiruko rwa cyagarutwega. Abari yantondo bakaguma bisapotingira ngwente zishe mushaija niko kugumaho ntarebe cye cyaganyegeze buhemba bumwinyosherere nganzo umwiruko kagambye cye cyarugirwa. Reka nende na mutari buhembe bubumbye butagiraho inganzo yagumye na mwigenge mu ruhango mwishongora umuhogo w'akarimbesereza nkaguma n'uwakaremera bukangenda mu ngingo yesagasayininga. Reka nende na rigirwa yagumanye na mutako ikanyambika ikamba ry'ubwiza imfura nkangwa mutaramye inka zikagumaho mu ruhabwa nanjye mwishongora umuhogo w'akarimbesereza bikaguma bingenda mu ngingo. Reka muhene cye cyarutwinga mpindura cye cyari uduhaye umutesi tugenda mu ngingo duhabwa amakuru ko Yesu yatashye ubukwe. Wowe no kuduhereza umugeni mwiza ndagushimiye. Umugeni ko murebyeho kwirabura ukera amenyo. Umutesi ukuri mu ruhande murambuye ibiganza atari ijuru rirakingutse ukwezi kubangikanye n'inganzo hawe umutesi ku manywa y'uhangu. Iyi ni isi bitaryabaga n'umutara w'indurwa ubwo se ntugiye guteta uburiza bwanyu muzabyara Yesu abahereza umugisha. Arakoze umwana wa buhabwa. Reka duhuze ibiganza tumushimire. Mbonereho umwanya mbaramutse mu izina rya Yesu ku mpande zombi. Imana ibahereze umugisha. Rero jyewe ntabwo njya ntinda, isaha zagiye nakabaye mvugaho ku nka nkatinda, ariko amasaha yagiye. Reka rero mvugeho inka naragiye mu magambo makeya, ntabwo mbatindira. Imana ibahereze umugisha. Rero amazina ni Murema Vincent, ndi umwana wa Semvara, ndi umwuzukuru wa Rucaca. Ibirenze kuri ibyo ngibyo nacunguwe n'amaraso ya Yesu Kristo. Nkunda ibintu bitatu. Icya mbere nkunda Imana, icya kabiri nkakunda abantu, icya gatatu nkakunda inka, ari nazo ngiye kubabwira. Mwa bantu mwe muteraniye hamwe munyemerere duhuze tuganire mbabwire ibikorwa by'ingaju. Mbare na ryabega ku ntebe y'ingaju mu myanya y'ibiti bike bigaya hindyamo nziza hinyana z'inka zikiri imitavu zarahagwiriye nanjye ndanezerwa. Mu gitondo kare kare ko zubaka agasuruko kamwe gasetura inka zarayizirisha, nibwo nicaranye n'umusaza n'abakuru banjye ndabwira intoki z'inka tuzigabemo amashami zifite intego yo kugwira nabibonye. Umusaza abyumva cyane n'abahungu mbare tuhasiga amajigisha umusaza asohokeraho umutima ukanezerwa zibumbye ibikome z'umubiri uzize zifite fashion imwe izo nise jaride y'Imana zirimo sinabijaguye umutima utuje yitese ku maso nk'umugore warezwe neza wanyoye ishyushyu ibihogo bitemba mu ngingo y'umubiri mwiza yihukira ihushye zirimo ibihogo bya buhuru yarishaga ubwatsi bw'imbere igatanguranwa ku maso n'anka yitangaga ku bwatsi iyo nise chief commander. Ejo bundi ahangaha abana b'abahungu bayiganiriyeho bari bahuye nazo zishoka bari baho ndavuga mu mujyi umwe abwira mugenzi we ati mwana iyi nka irasobanutse, mugenzi we aramusubiza ati wanga iteye ipeti y'amaso atu. Munyemerere mvuga kuri cyasha cya Rwagisaza wenda umutima wanjye waruhuka n'ubundi urambanja kuyibabwira. N'inka nini y'icyaka n'akani y'abana bahoze bambwira ngo ifite kuvure mu ijosi y'imihiro ijosi ryoroshye y'ingingo ye bavugaga ngo yarenze kandi yarenye itarashoka. Mwabega bambyara mureke mpendere amasaha yawe. Imana ibahereze umugisha umurira ku nkoni. Imana ibagirire neza, umwami abahereze umugisha. Murakoze cyane bashiki banjye barakantwaza, Imana ibagirire neza. Munyemerere.